uyu munsi ngiye kugusomera ubutumwa cyangwa se ibaruwa twandikiwe mu kiganiro Agatabo. Ni ibaruwa iratuma utazongera na rimwe guhatira abantu ko bagukunda. Ni ubuhamya baba baduhaye. Yitwa Mugisha Samuel. Uyu ni umusaza. Wumve atereka nkubaze. Icyo nzi cyo iki ni ikibazo kirasiga igikomere ku mutima wawe. Atereka tuvuge ko uzimije telefone yawe nta muntu ubwiye ukaburirwa irengero mu gihe cy'iminsi 30. Ati mbese ninde uzita ko wabuze? Ninde uzabimenya? Ninde uzakubaririza? Bitekerezaho. Bitekerezaho. Twese se dufite inshuti se? Urisuzuma ubundi dukomeze. Burya ngo ntuzongere kujya uhatira abantu kubana nawe. Uburyo naje gusanga rimwe na rimwe ari byiza ko warika ibitari ibyawe ukabiharira ba nyirabyo, kuruta kwizirika ku bantu batabasha no gusobanukirwa ubundi uri muntu ki ukunda ibiki. Wabyanga wabyemera. Muri ubu buzima ngo burya hazanabaho igihe kimwe uzabona ko kuba waba utari mu bintu ko bizaguha amahoro kuruta ko waba ubirimo. Uraza gusobanukirwa wowe hamwe. Ukeneye guhagarika kujya wibabariza umutima uhatira abantu kugukunda no kubana nawe, nyamara bo beruye bamaze kwerura ko badashaka kubana nawe. Ubwije ukuri ntabwo wabasha guhatira umuntu ko kwitaho bya nyabyo uko wagerageza kose. Ntunashobora kubigiraho igihe cyose uzahatira umuntu kuba umwizerwa, umudahemuka kuri wowe, utaguhemukira. Nta nubwo wabasha guhatira umuntu guhinduka uwo wifuza ko yabawe. Ni amasomo. Ukuri ni kumwe. Rimwe na rimwe uzasanga wa muntu ushaka wumva ushaka cyane kuko biruhande azaba ari nawe wa muntu ubundi wakabayeho neza burya ngo burya utamufite. Ni amagambo ndi kugusomera. Ngo burya jya uzirikana ko burya ibintu bimwe nibyo biba bigomba kuza mu buzima bwacu bwawe, ariko atari ko bizabugumamo. Ibintu byose uzakora ugamije kwereka abandi urukundo cyangwa se undi muntu urukundo, burya uzitonde, uzagende gake cyane, utazatakaza uburiwe uri kugerageza gushyira mu buryo ibintu bundi bitahoze uko biri mu buzima bwawe. Ni wowe ugomba kwihitamo bwa mbere na mbere ya byose. Mu mibanire ngo burya byakugora ko ubona urukundo ushaka mu bandi mu gihe bo batifuza cyangwa se batiteguye gukora nk'ibyo bakorera. Wumvishe aya magambo? Ati ndabizi biba bigoye kandi bibaho ko umuntu ahura n'undi muntu runaka akumva ko ari we muntu cyangwa se ari wo wa wundi ubuzima bwe bwari bwandikiwe, nyamara mu nyuma ugatangira kubona ko atari uwo watekerezaga ko ari we. Ni abantu niko bamera. Gusa ngo uko byaba kose abaguhemukiye bititaye ku mubabaro n'agahinda amarira usuka nijoro mbere yo kuryama kubera bo, kugiye gishira ubu uzagenda ukiri ibikomere kandi ari nako uba neza kurushaho, kandi ngo ari nako uba uzabona umuntu wari ugukwiriye. Ni nuko biba bimeze mu buzima. Abantu baraduhemukira bahereza abandi amahirwe beza badukwiriye. Ati kenshi burya ahazaza hacu haba hagomba kutwereka impamvu ibintu bimwe na bimwe bidakora cyangwa se biba bitarakunze uko twabishakaga. Maze imyaka myinshi ku isi nuvuga ndi mu isi uko nabayeho, ndi mu isi hari ikintu kimwe isi yanyigishije, byaruta ko naba njyenyine aho kuba mu mibanire itagize ikimaze. Ati teka uzibuka ibi ngibi, niba abantu bagufata nk'amahitamo yawe ya kabiri, nta nubwo nabo bakwiriye kuba bambere mu buzima bwawe cyangwa se kuri wowe. Niyo twasigarana akangaka, icyo gihe bazaba bari kuguhenda. Ni amagambo. Uwaduhaye ubutumwa ati akira inama zanjye ubundi urekere kujya wiruka ku bantu bo bataguha umwanya. Iki kiganiro niba kigufashije gisangiza abandi, dusangiza ubuhamya abandi, wenda hari abo bwagirira umumaro. Nawe dusangiza ubuhamya bwawe muri comment niba hari ubwo ufite, wenda hari abo bwafasha. Wowe ni iki cyakubabaje mu mibanire? Wagira abandi iyihe nama? Yukuhereza ikiganiro like kugira kigere ku bantu benshi. Aya ni amasomo y'ubuzima. Nge naho ubutaha mwibuke mukore subscribe.